None umukene ari kurya inkoko, hazaba hari ibintu bibiri bishoboka. Ashobora kuba arwaye, bari kumuyimuha ngo imwondore, cyangwa se iyo nkoko ikaba irwaye, yanze ko ipfa ubusa, kugira ngo ipfe, aho kuyishyingura akavuga ati: "Ifate n'ubundi yiriye." Icya kabiri, buriya abakene nibo bantu bonyine bafatwa n'amadayimoni. Jesus. Ni ukuri pe. None se wari wabona mu rusengero umuntu w'umukire waguye hasi bari kumwirukanamo amadayimoni? Biragoye. Ni abakene gusa, nibo bagwa, nibo birukanamo amadayimoni, ni abo ngabo. Simbabeshya ndi. Harimo n'ay'inzara. N'ay'inzara yose abamo. Icya gatatu, n'izi title abakene tugira koze noneho ziranangira, ngo boss, ngo perezida, nyakubahwa, murandirodi, ngo nyiri byose, bagira amazina nyagasani, ngo papa runaka. Utekereza nk'umuntu ufite umwana witwa Jean de Dieu, ngo papa Jean de Dieu, ngo papa Mutuyimana, ngo papa nta mabyariro. Niba rero ibyo bintu bigira rwose ngo mutinde. Ese wari wumva umukire witwa papa runaka? Sina Gerard, wenda reka dufate ibyoroshye bya hano iwacu. Sina Gerard, hari umwana bamwitirira? Mbese ntiyabyara? Yego. Jeff Bezos, hari umwana bamwitirira? Perezida wacu ari kuvuga ngo ni papa runaka. Mbega ntabwo ari mu bakire, wenda ni umupolitisiye, reka tubyihorere. Ariko icyo mba nababwira cyo, niba uzi ko bagutazira ibyubahiro, cyangwa se wowe wumva ukeneye ibyubahiro, uracyari umutindi. Thank you, man. Ni ukuri kw'Imana. Ahagazeho gato hasi nkakubwira akantu. Ndakumva cyane. Cyangwa ndagukunda, ni ukuri nabuze amagambo nabikubwiramo pe. Ukoresha amafaranga. You get it? Arekije amafaranga wabyumva se? Amafaranga si n'iki kiyananiye, yampereze urebe ko ibindi bituzana. Kandi koko ngo ntaje atema inzara itema amara. Cyane. Zana ko nari mfitemo kibiri cyanjye, ibyo byabyo. Zana ahubwo, zana hano. Amafaranga ndagacira kunya. Ubundi uko ubitekereje, jya unkubita nk'icyatanu. Ubwo utekereje ko nkubite nk'icyatanu, ubundi urebe ko ibintu bizagenda neza. Uragiye se? Washaka iki kindi se cyane? Oh, numvaga byibuze hari irindi jambo wambwira. Wakoze cyane. Teacher, reka nguderanjeho gato. Ukunda iki? Nkunda amafaranga. Oya, ndavuga ni nk'ikihe kintu ukunda umuntu yaguha kikagushimisha? Ngiye ikintu mwama kanshimisha ni amafaranga, nta kintu. Ubwo se niki kigushishikaza? Kinshishikaza kubona amafaranga, no kuba kugira amafaranga mu magambo. Ubwo se noneho umwanya wawumara utekereza iki? Nyumara ntekereza amafaranga. Ni izihe nzozi ziguhora mu mutwe? Gutunga amafaranga. Ubwo se amafaranga uyafata nk'iki? Amafaranga ni ubuzima, amafaranga ni ikintu cyo. Nubwo uvuga ko ufite ubwenge, ariko njye mbona ntabwo. Kubera iki se? Ah, gute wagiye gushaka umukecuru wacuze kandi hano hanze hari abakobwa beza? Ese mbona ari kugendera kure? Umwana mutoya mwiza ugukunda, ukwitayeho. Ubu se reka nkubwire, sibyo? Yego. Njye nari maze gukura, urwo rukundo n'ubundi ntacyo rwari rumariye. Umuntu yankiza inzara se nkamwe mu rukundo? Kuzitica ku buryo wakwiyica? Aho yagenda.